n'ikimunesha irari nirizamuka azamubwira ngo humura handitswe gutyo noneho ari kibazo rero arabari wenyine kubera ko ahagaze wenyine irari ryazamuka muri we akahita nta handi hanari buge ahubwo ndababazwa ko batajya gushaka bari yabaza kwipostinga ngo niba ngo nibande bose ngo bariza abande bose bazunguza ibibuno bakajya kubakoza ibimana nange bingeraho bingeraho rwose hari nabambira uti zirahari tuzirahari video bafite zaba yego ariko nanone nkagaruka nkavuga ngo ubukene no kuba abantu barabatereranye abakozi b'Imana reka nkubwire muvandimwe nshuti yanjye ikintu cyumva wakorera uburaya hirya wakorera uburara hirya ariko mana umukozi w'Imana mana izaza nizacaceka ku buzima bwawe niba ufite umukozi w'Imana andikira akakubwira akaguha amafaranga baranyuza ukamuha amashusho y'umubiri wawe yewe mana yanjye abagabo b'ibigoryi bo barahari yesu we umuntu akubwira ko yaguha amafaranga ngahe ukamuha umubiri wawe reka nkubwiye uvuza amadolari 200 ubwo amadolari 200 niwe bashaka kuguha kugira ngo ubeha amafoto yawe bambaye ubusa bahasa biyambarishijwe ubuntu ucishiyemo hano ibibere byabyimbye byageze hariya byabiti ngo babatera ngo byo kugira ngo ibibere ngo babikurure ibindi bakabyongereza ngo amabuno ngo kugira ngo agere iriya hakurigiriya naribajije abagabo ubundi amabuno ubundi bapfiki abagabo bapfana iki namabuno abagabo bapfana iki namabuno kugeza ku rwego umuntu agenda kongereza ibibuno abagabo bapfiki namabuno nyine n'ubuyobe bwa satani satani yaraje ashiramo abantu ubuyobe kugeza ku rwego noneho umukobwa mwiza kera yari miss umu minsi kera ntiyagiraga amabuno ntiyagiraga amabere uyu munsi rero ahiterambere honore igeze n'ugukuruza ibere n'ugukuruza ikibuno kanizere ko mumeze neza nizere ko ari amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana aho utameze neza ihangane n'ubuzima n'isi niko idutwara niko tuyibaho tubana n'ibibazo uva muri kimwe ujya mu kindi ubona igisubizo kiza n'ibibazo byacyo uko byagenda kose niko twimereye nikise tuyibamo kandi bikadukundira tukabana nayo mama uraho neza muraho turashima imana kumunseka kwa kuvuze ngo murakomeye komera no kwimana kuba gusa yatwemereye habwe icyubahiro ko tuba turiho baryamye bapangira uno munsi turiho babyuka batariho kandi bawuteganyije wumvishe ibiza byabaye mu burasirazuba mu majyaruguru ye n'uburengerazuba wumvishe ibiza byahabaye ndumva ngo hamaze gupfa niba ari abantu hafi 200 urumva rero bariya abantu urebye imbere y'iyi minsi ibiri ishize bari bazi ko bahari bari bazi ko bakomeye ariko uyu munsi ntago bakiriho bateruye serikere nyinshi cyane zigeze hafi 200 zigiye gushyingurwa abana abasore abakecuru abagabo abasaza abadamu abakobwa bagiye ubwo rero kuba rero ukiriho ahubwo ndakwifuriza ahubwo gukora ibyo Imana ishaka kandi ukagenda uko Imana ishaka kuko uwo munsi kongereyeho ni w'amahirwe mu buzima bwawe kugira ngo uhindure ibitari biri ku murongo ngo bishyire ku murongo neza wisuzume kuko nyuma y'ubuzima ari uwundi buzima kandi njya mbwira abantu ngo urya munsi impamvu twawuhishwe no kubera ko nyine ni umunsi udasanzwe ni umunsi ubukomeye bidusaba rero guhora twiteguye ntago bizavuga ngo uyu munsi rero ninza kuza guhura n'unsambanye ndanye nasambane ejo nzihana ushaka gupfira no muri ubwo busambanye uyu munsi rero ngiye kugenda nwe ngende sinde ngende mu muhanda mvuyanga abantu ndwane ngire ne ushaka kugenda kubavuyanga bakahita baguhitana ni ukuvuga ngo ikintu cyose wishingikirije uvuga ngo ejo nzihana biba ari ukumenyera Imana bituma rero inkoni y'Imana iza ku buzima bwawe umunsi Imana yakongereyeho reka ububanemo nayo mu byishimo.
Mama reka dutangire ikiganiro n'isengesho ariko nifuje ko tuganira ku kwe uri umuvuga butumwa nibyo tugiye kugana birebana nabo. Wow, kwanshimye cyane. Yego. Reka dusenge twirageze Imana kandi duheshe nabantu mugisha muri sengesho ndetse dutangirane n'Imana. Mana nziza turagushimye se umwami wacu Yesu Kristo. Uri Imana nziza, uri Imana ikora, uri Imana ivuga kandi uri Imana ikomeza. Nukuri uwo watabaye, uwo wagiriye neza, nukuri izina ryawe rihabwa icyubahiro mu ruhande rwe. Uwiteka turaguhamagaye kandi turakuraritse ngo uze wururuke Uwiteka, ubane natwe ndetse ubane n'abaduteze amatwi. Reka iri jambo ryose tugiye kuvugira aha ngaha Mana, reka ryagura abantu, reka imitima y'abantu reka yagukire wowe, reka Uwiteka Imana bakomeze bagushakishe uko bukeye n'uko bwije kandi nyagura ku ngoma Imana nyemerera ubushake bwawe bukore kandi busohore mu buzima bwabo. Imigambi yose Satani yaba bafiteho yose itsindwe mu izina rya Yesu. Amen. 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 Murakoze cyane tubahaye ikaze. Murakoze cyane namwe. Ni mama profete n'ibisanzwe nzwi ku izina rya mama bitangaza. Ni mama w'ibitangaza. Niwe wongeye kugaruka ngaha rero kandi nazanye ibitangaza. Imfura iteganya se. Mbwira uwo uri we, mbwira uwo mugendana ndakubwira uwo uri we. Kandi kuva na kera kose umubyeyi iyo yafataga umwana akamwita ngo wenda ngo bampora iki, igihe cyose yahuraga n'abamuhora iki, yahuraga n'abamurenganya. Iyo umuntu yagiraga izina bakamwita ngo wenda ngo bakareke mbese amazina nk'ayo ngayo yabaga afite icyo asigura kandi igihe cyose agendaga abomaho. Nanjye rero iri zina nanjye hari abantu benshi bagannye ubuzima bwanjye, bagannye aho ndi, bamvugishije babanye nanjye, barangije bahura n'ibitangaza. Tuganire rero waruvuze nti ni mama bitangaza, navuze ngo umuvuga butumwa yewe uri n'umuhanuzi. Reka tuganire bamwe mu bahanuzi n'abavuga butumwa bamamaza kuri social media, abenshi burya ikibaza na hano ni ugushaka abagabo. Ushaka abagabo? Oya, izina rya Yesu. Ivuga butumwa ryo muri iyi minsi ryaba rihagaze hebwo. Nanjye ndabyumva, mbyumva nk'uko nguko nawe ubivuga, ariko abumwe agatukisha bose. Ariko muri misiyo yanzanye ntabwo nazanywe n'icyo kuko njye nagize umugisha, nza ndi umudamu wubatse, nubwo hari n'abaje bubatse wenda bikayita babasepare, ariko njye nagize umugisha wo kuza nubatse kandi ndashima Imana ko Imana ikingomesha kandi ikankomereza n'urugo. Suko ibindwanya byabuze, suko byashatse kumvuguruza nanjye byabuze kugira ngo wenda nanjye mbe wenda muri uwo mubare, ariko ndashima Imana. Buriya njya nkunda kubwira umuntu ngo habaho icyazinduye umuntu kandi hakabaho intego mu muntu. Njye intego yanjye niyo gukorera Kristo, babyange babyemere. Intego yanjye niyo gukora Kristo. Undi iyo mbivuga ukabihakanya uzaho nciye. Nciye ahantu hakomeye, nciye mu mahwa, nciye mu mabuye, umva, nciye mu byuma, nciye mu bicupa by'amabuye by'amacuma, nciye mu bicupa mu bice by'ibicupa byamenaguritse. Ibyo byose ntabwo byigeze bigira icyo bintwara. Nakomeje kandi mvuga Kristo. Ku kibazo nari nkubajije, bamwe mu bavuga butumwa n'abahanuzi kazi tubona ku mbuga nkoranyambaga muri mindaya benge jambo. Oya, ntabwo byashoboka. Abakozi b'Imana se bishoboka gute? Ntabwo bishoboka ko haba harimo indaya. Gusa wenda nanjye wenda reka mvuge kuri feedback ngenda mbona. Ntabwo jambo atagira uvuga ngo wenda ndubahutse. Akenshi umuntu ukora imibonano agamije amafaranga hano tumwita indaya. Hari amakuru avuga rero ko bamwe muri mwe hari abakira amafaranga y'abantu mwerekanye imibiri yanyu cyangwa se mwana asambanye, waza hano ugaturwara wiyambitse wahuramo n'umugabo ukamugereranya n'uwawe bikarangira gutwaye. Niyo mpamvu bavuga ayo magambo
nashaka kuganiriza numve icyo bimbwiraho nimba we hari mu nzira yawe ugihura nibimeze nk'ibyo byagutanisha nicyo mbivugiye nta ari ikibi urumva ni byiza kubaza kandi ni na ngombwa nanjye ngo ngusubize uko hano turimo turaganira nge ndo umukozi w'Imana njya nkunda kubwira abantu ngo ntabwo hano iyo batubonye hano kuri kamera baratwitiranya haruza hano kuri kamera afite intego ye nibyo nakubwiye ngo buri wose agire intego ye haruza hano kuri kamera avuga uti kubera ko nahabonye runaka yahagiye nawe kandi nkaba mbona meze neza reka nanjye ngeyo hari n'undi utangira kuvuga Imana yumvanya abandi ariko watayise hari n'urara ninjoro yabona atangiye kuvuga indimi akagira ngo nicyo giye cyo guhaguruka gakora kandi giye kitaragira abo bose rero baratandukanye njyewe ahangaha nahageze ndumva nta n'imyaka hafi nta myaka itatu ngire ngo hano nari nahamara kuri social media ariko maze imyaka myinshi cyane mu murimo w'Imana nge nafunguye itorero n'umugabo wanjye dutangira gukorera Imana mfite imyaka 24 nawe yarafite nawe muri 27 uyu munsi rero ndi mu myaka muri za ya wenda reka ndeke wenda kuyivuga ariko mwese mwabaye bamwe ariko iyo uyivuga abantu bakagufatirana ku myaka ngo yango iyo myaka gusenga umukozi Imana ugandi ryo reka ngo Imana itoranye kwishatse yatoranyije Dawid ari umwana muto reka ntiharenga 30 irarenze ngeza muri 40 na oya oya nanone wa mugisha sindawugera sindawubona kandi nzawubona nzanayirenza nzagira n'umugisha wo mu busaza no mu bukecuru ariko ndatekereza ibi bintu mbimazemo karibu imyaka ngiye mfungura itorero kugeza uyu munsi imyaka 10 ubwo urumva hitubara rero iyo nkubwiye natangireho itorero niyo ngiye 10 maze ubwo urumva aho ndi naho ngaho iyo myaka yose rero nahuriyemo n'ibintu bikomeye nahuriyemo n'intambara nahuriyemo n'ubukene nahuriyemo n'ubuzima bubi nahuriyemo iki ni ukuvuga ngo kugera ku rwego umuntu urakabona nkoresheje ijambo wenda baraka uyu munsi numbona ntugire ngo nka mama bitangaza uyu munsi hagariwe wariwe kera nari ndahantu n'umuntu atifuzaga kuba n'inshuti yanjye nari ndahantu n'umuntu atifuzaga ko twaganira nari ndahantu n'umuntu atifuzaga ko narara niwe nabuze n'icumbi nari ndahantu ku buryo n'umuntu wageraga bakakwima ibiryo kandi bihari wari uyu munsi nshobora kujya ahantu bakitegura bagateka ibisorori inkoko inyama amafi byose bitandukanye hariyo nanabigeraho nanjye mvuye iwanjye nanjye maze kubirya nabihaze nanahagera sinkoremo ariko nabaye mu gihe ntugire ngo icyo gihe nkubwira umuntu yanakwimaga ibiryo kandi bihari kubera ko babaguri mu gihe nyine cyo gusonza niyo mpamvu rero nituzana kuri kamera abantu nibakatwitiranye ngo umuntu akubone wenda aguhwanye na wa wundi waje avuye mu gikoma cy'avoka igikoma cy'avoka arubaje avuye mu cyayi cyanido hariyo akavuga uti uyu munsi onako byangiye ahangaha nanywaga icyayi na nido umugabo kwa ntaye wenda umugore wenda kanaye ko bigenze gutya wajya kwihisha hariya ko mbonaho bishoboka akaza muri ubwo buryo ariko njyewe ahangaha rwose mana nanahaza nubwo nari nabipanze sinari nabizi ko binabaho ibi ngibi nakoreye ivuga butumwa nujya kuri nushyiramo Pasteur Kirezi Marie Claudine harahita haza inushyiramo gutyo ngo Pasteur Kirezi Marie Claudine haraza cano yanjye nakoreshagaho ibiganiro kuri radio mucyo urumva narabifunguye umuntu arambwira ngo abifungure YouTube sinari nzi ko bigera kure sinari nzi ko ibiki nyine namara gukora ikiganiro kuri radio nkahita bakahita bacyohereza kuri YouTube urumva rero kugira ngo rero mbaze ngo hano ngo mu bavuga butumwa bo kuri YouTube ngo harimo ngo abicuruza cyangwa harimo indaya mba numva ari nk'ikintu gitangaje ari n'ikintu kinteye ubwoba kuko niba ntarabaye indaya
ntagira naho kuba simbi ndaya ntagira umuryango simbi ndaya ntafite shinge na rugero urumva uyu munsi wa none imana yamfunguriye inzira imana yashize ku rwego rw'isi ntago ariho naza kubera indaya ahubwo ndi hano kugira ngo mpindure ubuzima bw'abantu ndi hano kugira ngo mpindure isi ndi hano kugira ngo nange nkore mu gihe cyanjye nk'igihe ba Debora nabo bakoze Debora iyo turi gusoma umudamu bita Debora twumva ko ari umugore w'intwari kandi umunyembaraga mudamu wajyaga atinyuka urugamba mudamu wajyaga atinyuka ibintu bikomeye imbaraga ziteye ubwoba akazitinyuka karwana nazo uyu munsi natwe rero nicyo ngicyo natwe dukora abo ngabo rero navuga ngo reka wenda nzeho wendana n'abagira inama ibihumbi 200 wenda reka mpere wenda ku bantu wenda bari hanze aba diaspora nshuti zanjye mukeneye imana cyambere nkubwira ngo ukeneye imana muri ahantu reka wenda nkoreshe ijambo twebwe ahangaha biracyakunda k'umuntu nshobora gufata iminsi ibiri nkazamuka umusozi agenda nkasenga ariko muri biriya bice by'iburayi ntago bishoboka kubera iki bidashoboka rero akazi kaho imibere yaho ubuzima bwaho ntago azafata iminsi ibiri afite umuryango afite abana njyewe nshobora gufata abana nkabasiga n'umugabo hasiga n'umukozi sibyo nshaka kuba mfite umukozi wo mu rugo nshaka kuba mfite umuzamu nshaka kuba mfite iki kandi bose bakaba bari proteje y'urugo rwanjye njye nkajya gusenga ariko hariya arava ku kazi arakora niwe wenyine imbere n'inyuma aratahamenye ko afate n'imyenda yishyire mu mashini aratahafate n'amasahani ayashyira mu mashini yoze aratahafate n'umupira woza imodoka agende yogereza imodoka arataha agende yitegurire ateri pasi umwenda aje azajyana ku kazi ni ukuvuga ngo ni ibintu bitoroshye kuba babwira uwo muntu ngo uri bufate uwo mwanya na niyo mpamvu rero n'uprofita kabona umukozi w'imana ukibihagazemo neza hagararana n'uwo muntu hagararana n'uwo muntu kuko njya nkunda kubwira abantu ngo Imana yari ifite misiyo ku Bisiraheli ariko ntabwo yigeze ibatabaza ukubako kwayo gusa n'ijwi ryayo gusa ahubwo yabashyize imbere Mose igihe cyose rero Imana itabara abantu ikoresheje abandi umva tubwizanye ukuri ntabwo ubundi Bibiliya iravuga ngo babiri cyangwa batatu aho bari bateranye bavuga izina ryanjye ngo ndamanuka nk'abana nabo bivuze ngo aho ngaho uri wenyine umugabo yego yaragutaye uri wenyine no kugira ngo usenge ijambo rizamuke pe biragoranye dayimoni w'amaganya se yaba yagiye dayimoni w'agahinda se yaba yagiye he ariko iyo uhagararanye n'umukozi w'imana w'umunyembaraga arakubwira uti komera humura niyo muvuganye ugize umugisha hari n'abandi babaye babize bahamagara bakigira bize ngo nago baboneka ariko ndabinginge abakozi b'Imana nimuboneke ku rubantu nk'aba ngaba bakeneye abantu b'Imana umuhe umwanya basi muganire basi umuhumurize basi umukomeze basi umwereke inzira nziza basi umwereke inzira agomba gucamo basi umwereke umurongo n'ukuri Imana izamugoheraho umugisha uyu muntu uzaba ahagaze wenyine ariko akeneye undi muntu bahagararana mu ruhande rwe kandi uri mukuri ku ijambo ry'Imana uri mukuri ku ijambo ry'Imana umwe Imana isanyuramo ikamubwira ngo humura umva ko Imana ivuganye nawe humura handitswe gutyo kuko Satani nta kindi kintu kimunesha irari nirizamuka azamubwira ngo humura handitswe gutyo noneho rari kibazo rero araba ari wenyine kubera ko ahagaze wenyine irari ryazamuka muri we akahita nta handi hana ari buke ahubwo ndababazwa ko batajya gushaka bariya baza kwipostinga ngo ni bande bose ngo bariza abande bose bazunguza ibibuno bakajya kubakoza ibimana nahoze numva amakuru w'abakozi b'Imana ngo nk'ibikingo ama video ngo ibikingi nange suko nange bitangiraho nange bingeraho rwose hari nabambira uti zirahari video bafite zaba yego ariko nanone nkagaruka nkavuga ngo ubukene no kuba abantu barabatereranye abakozi b'Imana reka nkubwire
muvandimwe nshuti yanjye ikintu cyumva wakorera uburaya hirya wakorera uburara hirya ariko mana umukozi w'Imana mana izaza ntizacaceka ku buzima bwawe niba ufite umukozi w'Imana wagushije muri ubwo buryo umushikishije ifaranga kandi nongere ngaruke ku bakozi b'Imana nabo nukuru witeka aragabura reka nkubwire Imana iragabura nta muntu numwe wiringiye Imana ngo akorwe n'isoni kandi nta muntu ngo magaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye ngo nkinjira ngo nzaganira nawe nsangire nawe nukuri ikiganiro hari umuntu ukwandikira akakubwira akaguha amafaranga baranyuza ukamuha amashusho y'umubiri wawe kuri njyeho ntibyanakunda bibaho bakakwandikira yewe mana yanjye abagabo b'ibigoryi bo barahashye yesu we umuntu akubwira ko yaguha amafaranga angahe ukamuha umubiri wawe reka nkubwire ntubabigerageje yaguhaga amafaranga angahe njyewe reka nkubwire njyewe niyo mpuye n'umuntu nk'uwo nguwo mita njya mu yitatu kuko mita mbona noneho tugeze noneho ku musozo w'urugendo kubera iki mbona tugeze ku musozo w'urugendo afite hariya mu mahanga hari abantu baza ngo hari imihanda y'abantu bicuruza uruhande rumwe rurimo abagabo uruhande rumwe rurimo abagore bambaye ubusa buri birantangaza ukuntu umuntu atagiye kuri uwo muhanda nimero kangahe baba baziranye imodoka ziba zibyigana ariko agatinyuka nimero y'umukozi w'Imana reka nkubwira abantu bafite ishyano abantu bafite imivumo abantu bazapfa nabi nibatihana uko umukozi w'Imana buriya ngo nangahe reka nkubwire nta mafaranga namwe ushobora guhereza umuntu abaho kubera Imana uyu munsi reka mfate nk'urugero ziriya nzu zahirimye zose wabonye ukuntu zari ibisenge byiza umuntu wayibye ubi uyu munsi arayifite ayiryamyemo umugore wagiye tuvuga mu rugero wagiye muri Congo akagenda akahakorera ubusambanyi akaza kubaka inzu agashyiramo amakaro agashyiramo amawese agashyiramo ibiki uyu munsi kaba yahirimye bemumariye iki njye ndi mu bantu bigeze kubaka inzu bayigejeje hejuru irangiye irahirima ijya hasi ariko kubera ko ari data wari wavuganye nanjye arambwira ngo nkubake iyi nzu ugenda uyubake nukuri sinamenye n'uburyo iyo nzu yahise yongera irazamuka ariko iyo yiba yavuye mu buraya mba nararuhiye iki niba yavuye mu bujura mba nararuhiye iki iba yarongeye kazamurwa nande mba narasubiye se muri ubwo bujura cyangwa muri ubwo buraya reka mbabwire nta kintu na kimwe cyagukomeza uretse gukomezwa n'Imana gukomera kwawe ni ukubuza Imana gukomera kwawe ni ukuba wubaha Imana nukuri Bibiliya yatuyigura urupapuro rwanditse ari urupapuro ruriho rutariho n'ikintu na kimwe rwanditseho ngo abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana kandi nukuri ku Imana pe abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana nuko nawe ubwawe unaza amatwi umva wa mugabo ukeneye ijambo ry'Imana umva wa mugore ukeneye ijambo ry'Imana ukeneye ijambo ry'Imana ntabwo ari abagabo gusa n'abagore nabo bibabaho ugasanga umugabo w'umukozi w'Imana umugore nese ntabwo wabonye hari umuhanzi bita Timamu umuntu ejo ndavuga uburyo ngo umuntu yaragingo yamujyanye mu nkiko agira ibice ashaka ko babana ku ngufu umukecho ntabwo ari abadamu gusa n'abagabo nabo barahari akaza avuga ijambo ry'Imana ari umukozi w'Imana ariko akajya kubona haje hariye umuntu ntaza ari umuterankunga ntaza ari umuntu w'Imana ariko abo bantu njye Imana igiye batembereza ndi kubibwira Imana abantu nkabwa Imana igiye batembereza mana yanjye ariko rero nanone reka nongere ngaruke baretse abakozi b'Imana ubundi umukozi w'Imana Mose ngo yari afite Roni Huru na Miriam sibyo abo bantu ngiye yabaga batari kumwe
bamurekuye ngo baratsindwaga ngo ariko iyo bamufataga bakamuzamura amaboko ngo batsindaga abanzi babo hano muri uyu murimo natwe dukora natwe dukeneye Baroni na bahuna ba Miriam turabakeneye natwe badufata ibiganza abo bashaka ko dutsindwa nibaze kuza gufata umwanya imbere y'umukozi w'Imana abo ngabo baza gushukisha abakozi b'Imana amadorari 200 hakaba haje ikindi cyuho Imana yasebye ikazana umusponsor uzajya mubwira uti ndashigikira ivuga butumwa ryawe niwe ugiye kujya hano ndaguhatike yo gufata iyo bisi ukajya kuvuga ubutumwa niba ugiye gusengera abantu niba ugiye gukora ibi nibi ndaguha transport cyangwa se ndaguhereza ndaguha isukari yo gukorogera abana mu gikoma no kuvuga ngo hakaba abantu basiba icyuho bagafata inkingi zose bakazifunga bagasiba aho Satani yinjirira ariko abantu baretse abantu b'Imana kanje nkubaze abakozi ba Satani rero nibo bahari ni ukuvuga ngo abakabaye mu mwanya w'Imana ariwo bafata ibiganza abakozi b'Imana noneho bari noneho barabuze noneho abakozi ba Shitani rero baraje kugira ngo noneho babone abakozi b'Imana ukambaza ngo kuki abakozi b'Imana bafite ijambo ry'Imana rikomeye bahanura ivumbi rigatumuka bafite ijambo babwiriza bafite ijambo ry'ubwenge bafite inama kucari wabahuye nico cyorezo igiti kiriho imbuto nico giterwa iki amabuye reka mubaze uvuza amadorari 200 ubwo amadorari 200 niwe bashaka kuguha kugira ngo ube hamafata yawe bambaye busa njyewe barabizi wenda njye sindi muri urugo rwego rw'amadorari 200 kuko ntiwagera ku rwego Imana iguha inzu hani muri Kigali imwe cyangwa irenze imwe ugere ku rwego Imana navuga ngo ikuvuna amaguru ukazajya ugenda wiyicariye aho hantu Imana mamuziranye nibyo utanga ubu bifite o maturari 200 njye wiyamaye ntiyangurira essence y'ukwezi kose niki umva yaguha na miliyoni uyimaye njye ntiyakwishyurira abana banjye ishuri aho biga mfite abana 4 ngo bivuze ko hari icyo yaguha rero wahagaciro kavuga uti kicyo nana kimwe ubundi se iyo agusabye video ya wambaye busa ntago bimuganiriza umubwiye uti urayikoresha iki njye subwo twaba tukivuganye iki ubu ngubu ngiye kwiga gushira isoni ahubwo mwabantu mwe b'Imana abakozi ba Shitani mwumbabare mwihane ariko nimutihane umuntu uzanyoberaho ntago bishoboka umva nkubwire umugabo wese ujya gutereta yivugishwa ngo umuntu ni mwiza ushana kuba utari na mwiza ariko kubera ko afite amaso y'irari oya n'amaso ya Shitani ya dayimoni aramushuka kakureba nyine neza ariko reka nkubwire niba ndi mwiza w'umugabo wanjye niba ndi mubi w'umugabo wanjye abakozi b'Imana rero nimuze duhagarare nimuze dufunge nimuze dusenge bagenzi bacu bamaze gufatwa amateka muri aka gacoka y'amabandi aza yitwaje ngo nagukunze ngo wabwirije neza niba wankunze nabwirije neza hari ituro hari cya 10 hari ishimwe nkuko ujya mu rusengero niba yanagukunze wabwirije neza yarebye mu maso hari ntanda ashaka kureba ni izina rya Yesu uwera w'Imana yo umugore w'Imana ha haleluya umugore uvuga mu ndimi umugore uhura na Kristo umugore ujye uvuga wa wundi ujye utsikamira Satani na bagatsindwa umugore ugera ku badayimoni bakajwigira ubwo wamwibesheho nge narinze njya gushaka na wundi mugabo nta nundi kandi mu izina rya Yesu ngo ugere ute ngo yandebye mu maso gukunda akunda ibyo uvuga ariko akeneye no kureba ibindi bice nyine ibyo mvuga rero sigeze mvugamo ko nicuruza yaje mvugamo ko mfite ibibero byiza hari abaza hano bakabibereka hari abongereje amabuno kugira ngo mubarebe hari abongereje amabere kugira ngo muyarebe baza banayabereka mujya mukurikirana ama video yabo ku ma TV menshi singiye kubamamariza baza biyambarishijwe ubuntu
ucishiyemo hano ibibere byabyimbye byageze hariya byabiti ngo babatera ngo byo kugira ngo ibibere ngo babikurure ibindi bakabyongereza ngo amabuno ngo kugira ngo agere iriya hakurigiriye naribajije abagabo ubundi amabuno ubundi bapfiki abagabo bapfana iki namabuno abagabo bapfana iki namabuno kugeza ku rwego umuntu agenda kongereza ibibuno abagabo bapfiki namabuno nyine n'ubuyobe bwa Satani Satani yaraje ashiramo abantu ubuyobe kugeza ku rwego noneho umukobwa mwiza kera yari misi umumisi kera ntiyagiraga amabuno ntiyagiraga amabere uyu munsi rero ahiteramero norigeze no gukuruza ibere no gukuruza ikibuno sindi muri abo ngabo rero njyewe nakubwiye Kristo wabambwe ku musaraba akabamburwa naje mbumbura bibiliya kandi naje ndakubwira ngo handitswe ngo reka dusome muri zaburi ahubwo kugira n'umwanya w'ijambo ry'Imana kuko njyewe najyaga numva ngo umuntu yafashe umugore ari gusambana kuri video call nkagira ngo wenda yabari kubeshya abantu benshi bakanavuga ngo umuntu ajya kuri video call gute burya murabisabwa hari umuntu abivuga nyina akavuga uti wowe urabeshya ati ibyo bintu subwo bibaho urumva na majorite hano hano Imana itakurengeye hari ubuzima bukomeye nuko wenda twebwe wenda tugira umugisha wenda akaba wenda arahana Imana ya ntago ari ubukene pe uko yaba ari ubukene natwe tuba twarabikoze natwe twahuye n'ubukene nahuye n'ubuzima bubi nigeze ari umunsi umwe nigeze kujya kubwiriza ndayenda nishyura amafaranga ya radio ndangije ndatahambura isuka ariyo kugaburira umwana wayisureba hirya yageze nanye ndabigusaba bano muri kamera oya nago adijuka ruba icyo gihe sinzabyibagirwa naraje mara kwishyura radio ndaza umva inzara mu rugo iradukubita hacaho iminsi mike y'abatwirukana no mu nzu icyo gihe se ko ntasambanye ariko Imana nizeye iyo niringiye n'ukuri yangiriye neza n'ukuri uyu munsi ndavuga noneho ntanzara mfite uyu munsi ndavuga noneho nta wanyirukana mu nzu uyu munsi noneho ndavuga noneho nta muntu ntambaye ubusa sinana kwambara ubusa uyu munsi noneho ndavugana ibimenyetso n'ibitangaza none se niki nta kintu na kimwe mana yanjye nta kintu na kimwe umuntu yagukorera kugira ngo aguteze imbere cyangwa se kugira ati kuko ushobora kugurirwa imodoka wayisambaniye eje kayita igonga uretse ko nanu wayikugurira nese ko mbona nawe babivugaho umuntu ari nzahari baracyakodesha aho batuye hari hose barakodesha nashaka bari muri etage ariko arayikodesha nashaka bari muri mu gipangu cyiza ariko aragikodesha icyo ngicyo ni kimwe ikindi cya kabiri nta modoka bagira n'uyifite abayikodesheje ubundi yagunda kubwira abantu Imana iguhaye umugisha n'amazi yongeramo kandi yigutegeye n'ukuri iyo yagutindije iragutegera kandi n'abagusize baciye muri izo nzira z'ubusambanyi feruje izabafata kwa kundi umuntu ugenda ukamusiga hariya kuri arete ukirukanka wagera imbere ugasanga feruje isi gufunga ugategereza wundi wari uri hariya abantu baguciyeho wa mudamu we nibuzi neza ko wubashye Imana wiyubahishije n'ukuri pe ukanga ibyo bigirwa mana ngo by'amafaranga ngifotore ngo video ngo nyoherereza ngo video ngo nkora aka video k'iminota mikeya ngo nzajya ngo ndebaho n'umuntu ngo mu izina rya Yesu akareba ubundi bikarangira bite ntago nzaba dayimona abazima ubundi ayo ubundi amafaranga ubundi amafaranga wamereza ari uko ubundi ibi bintu byawe narayine ni njye wabanje kubihanura navuga ngo Imana irambwiye ngo Satani azanye ibyorezo byo gusambanira onurayine nari ntaranamenya ni nabwo nari nyigera kuri YouTube ariko naratunguwe umuntu w'umugabo umuntu ukuze w'imyaka mirongo ingahe mirongo itanu mirongo itandatu mwakanyagwa muzarimbuka ni mutihana uzwa ari giye uzarya mu gasinzira ugapfira muri ibyo byaha apfira muri ayo marari ese ubundi wirukana icyo umugore wawe uzwa ari nababata mu buriri
akajya ku ruhanda atimpereza aha nge narumiwe akamanuka mwabagore mwe mwabagore mwe mwabagore mwe bari burayi uraza wigize bize uraza wananiwe ngo akazi kenshi ngo ahwi sheri hani baby sweetie hati nambaraga mfite ntacyo oh hari abagore hano bari kubakorera akazi hari abagore hano bari kubakorera akazi ugasanga agusize hariya muri chambre yo hejuru amanutse hasi wowe ukazajya ugira ngo umuntu ngo ari kuri telefone ari kumwe na famiye ye kumbi bari kugukorera akazi nawe akazamukaje nawe kuryama nawe yananiwe ukagira ngo ibi ngibi nkubwira mbifitiye ubuhamya telefone yahakora kai kazi ngewe hari umudamu umwe wabinyibwiriye arambira uti anyereka inzu ni nzuri nko mu gaciro nka ka miliyoni 25 cyakora nzirimo amawese mu nzu nzirimo intebe nziza inzigize iti ntabwo ejo bundi ko wari nzahare ndagenze ute abanza kumisha nanjye ndamubwira nti ubu wasanga icyacyorezo nawe kitarakugezeho ngo ikihe cyorezo ntiburiya ntihari buriya nk'ikigabo buriya cyakwihugikanye hariya kikajya kiguha amafaranga kikakugusha ngo nawe ngo ni ukuri ngo pe ngo pasta ngo ari ngo nawe wagwa nirekareka nago nago tuzi ibyo twasimbutse twebwe niyo tuba twaraguye ushango wahora n'iki ngo ngere ngo byararangiye ntise byagenze ute abamayizo nkuru arambwira uti ubumfite umugabo ujye umereza amafaranga anyoherereza buri cyumweru urumva amadolari ari muri 100 ngahe muri 500 mugwa muri kwezi nangahe umuntu ufite amadolari 500 buri cyumweru uwo muntu wamubwira kuva mu busambanya umva noneho icyo gihe bwo noneho bacyubaka iyo nzu yanyihereye ubuhamya aranyibwirira uti njye ubwanjye najyaga muha bije akanyoherereza nka miliyoni n'igice kuri uwo mudamu ngira gutyaciyeho iminsi n'ibigabo by'ibigoryi nka bitatu biranyandikiye cya mbere kiranyandikira icya kabiri kiranyandikira icya gatatu kiranyandikira ngufite minwa myiza ngo wayisoma pura gasomwa ne cari ni ngenge mbirakariramo hako abadamu mwaritse mukiha gaciro hakobwa mwakwihaya gaciro mukarakana no se gusoma na hari cyo aya ni bare mu izina rya Yesu cyose ngiye nsoma nanye cyo umugabo wanje ni uzi iyo keya ha wundi ugomba kuyimenya kandi ntumare kubona yuko umaze gukorera hariya igihumbi cy'idolari ngumve yuko ngo abagore bose uri bushaka uri bumubone urumva noneho nureba tuvuga mu rugero nureba ukabona minyone uti uyu nguyu waye mu gitondo yamvuga mu iteraniro nanjye nzakuvuga kuri kamera stop nanjye nzakuvuga kuri kamera ko njye ndi mu bantu njye batabembereza ibyaha nta soni ntabwo ndi mu bagore njye bamenyerwa kwankwankwe naragukunze ngo rwose ngo mbwira ngo niba ngo nye mu izina rya Yesu umuntu utazanywe no kubako kw'Imana ku buzima bwanjye azavuga uti nakunze ivuga butumwa ukora harabakubwiye se ko batinye kubya kaminyoni ibyo kuze ati minyoni baramutinya uya se wanda simvuze wanda ngo baramutinya cyangwa baranabimwatse ariko kukuzaho nuko abavuze uturi ya wenda ntari ntabwo genda ku bukene cyangwa bayumva nyine nta nese ubukene njye wandakenye ubusinje hano gukora ikiganiro nitwaye umukene yabona yagenda ajugunya mu muhanda ntabwo na essence essence za amafaranga igura mashari za mini mugazajya musuzugura mukanaye musuzugura uwo ngo urimo ranabikubwira sha no gusanga ari igihe murese kirangwa kitagira naho kituye ahubwo kiri kukubwira ubusa kandi wowe umva njye umuntu uzanyoberaho
nzajya nza nkuvuge n'amazina yawe nange na nimero yawe umva abwo niba mwamuhaze inkoko zanyu muhaza amafi yanyu mon cher ami murimo w'Imana waratuvunye twahaze amagara twiyimye ibiryoshye twiyima ibidufitiye umumaro Pawulo ne yavuze ngo nanze byari inyungu ndemera bimindukira kuba igihombo kubwo gukurikira Kristo ntabwo rero uyu munsi rero ari waho waza we kungamburuza we ku mana yanjye nta ndabiza aba bantu bari burebe iki kiganiro ariko ndabiyama nge ndu mukozi w'Imana fo ndu mushumba wasizwe amavuta ngibyo mukorera abandi ni uvuye kuri runa nange ukumva ko nange ukundebe stop umugore ufite umugabo w'icyubahiro umugabo w'Imana yanjye yamaye umugabo ushoboye kandi umugabo mpagishe andanyuzwe mu yandi magambo ndanyuzwe mu mutima wanjye umva arashoboye kandi aramagishe nta umve Imana yamumitiyemo yarebye ko ni mawe n'ibihwanye ubwo rero abanza bivugishwa ubusa ntagukunze ureba neza useka neza nawe nibyo yankundiye se wowe ushaka kuba uwakangaye uwakangaye buriya muri mutagaragaza ubwona nge rero ni inyicyane igisa nacyo ikindi kandi nge mbere yuko sezerana n'umugabo wanjye ari undi mugabo nasezeranye nawe ari wa Kristo uwo ngo twambikanye impeta ndamubwira ngo uru wanjye nawe nange ndu wawe urumva uwo nguwo rero umugabo usanzwe wamuharika ariko umugabo bita Kristo ntabwo ajya harikwa silver plate hajya hari niyo mpamvu abangaba mubona ngo ashatse gatatu ngo ashatse kabiri ngo ashatse kane ashatse gatanu uriya mugabo batarahura nawe ngo bagirane indahiro abataragirana indahiro na Kristo abatarahura n'uriya mugabo ngo bambikane impeta abatarahura n'uriya mugabo ngo bagirane indahiro umwe arahirira undi amubwira uti ntabwo uzamemukira burase mujya mwakira abagabo musengera bikarangira cyangwa bose namarari nibura musengana n'abagore bagenze banyu gusa hari umugabo wakira ukabona afite inyota yo gusenga gusa bikarangira ni ukuri pe Yesu we mana hari umupapa wo muri Canada ukunda Imana ni umukatolike bambi ukunda Imana sha yewe ukunda Imana nta n'umugore afite mugore we yamushoye muri divorce bajya mu manzi ndamusengera ubutane dukora ikiganiro nzamushyira kuri telefone nzayimusaba mushya kuri telefone muvugana ndamusengera muri izo manzi niyirizaga ubusa nkirirwa nikingiranye ndimo ndasengera uwo mupapa urubanza ararutsinda umugabo umugore yamushyizeho ibyaha byinshi ashaka ko ngo bamufunga bakamuca n'amafaranga menshi ndamusengera n'ukuri manzi arazitsinda uwo nguwo se hari umugore afite ariko yihaye Kristo yo ni n'umukatolike si n'umurokore nta nubwo ari n'uwo gusa hari n'abandi benshi njyewe bagenda bangeraho kandi bafite inyota y'Imana ariko ugasanga n'ibyo bigabo by'ibigoryi bimwe bibiri yivuga ngo ibigabo by'ibigoryi ngo bigenda bibungera ku ngo z'abamaraya urumva ngo bagenda ngo babundabunda abo rero muzabundabundire kwa bariza bamaze kwabwira ko ari akazi bagafite kwa bafofo ndabamamarije ni kuri social media bababwiye akazi bo bakora ariko njyewe aha ngaha nkubwira Kristo wabambwe akabamburwa
witanze ku musaraba igorogota akamenera amaraso mukubwira kugira ngo na umwizere namwizeye ndi impfubyi uyu munsi sinyira impfubyi yamaye umugabo amabana bane uyu munsi nicaye hagati nicaye hagati y'abana bane n'umutware wanjye ku ruhande uyu munsi sindara nipfumba se uyu munsi ndara mfumbaswe n'umugabo uyu munsi sinituma amazi uyu munsi mfite umwana nyatuma uyu munsi ndi umudamu nanjye w'icyubahiro umuntu ashobora gushakira w'icyubahiro kandi koko akakibona namushatse ndi umuntu w'isuzugurwa ariko uyu munsi wa none ndi umugore nanjye ufite icyubahiro n'ubuzima buzima namushatse ndwaye indwara zikomeye abaganga barashyizeho herezo bavuga ngo ntago uzakira uyu munsi yaranyijije iyo njangaha rero mbamukubwira kugira ngo nawe nugira amahirwe ukamwakira kandi regareka mukubwire umuhanuzi muri kumwe akaba ari kuguhanurira guhanurirwa ni byiza ariko niba umuntu ari kuguhanurira nakubwire ngo ihana ya marari yawe nakubwire ngo reka ubwo busambanye nakubwire ngo reka ubwo bugome nakubwire ngo reka ayo moko kabura umuntu kamubona mikindi umenye ngo uyu munsi uramutsupfuye utarihana warimbuka ariko icyo ngutangariza ngo Kristo aracyari ku ntebe y'imuhe n'imbabazi Kristo ntagaze moko yaturemye twese turi abana be yaratwitangiye ku musaraba yaravuze ngo tureme umuntu nago yavuze ngo tureme amoko runaka niyo mpamvu rero buri muntu kandi ngo umuntu uwo muntu ngo agire ishusho yacu turi mu ishusho y'Imana rero wewe aho uherereye hose ukireba umuntu ukamubona mu bwoko runaka nguriya ngo rero ngo ni mwene wacu ni mwene wanyu ni mwene wanyu nuriya na ni mwene wanyu nuriya ni mwene wanyu nguriya rero ngo buriya ngo namusupportinga akagera hano akomeye ngo kubera ko ari mwene wacu nguriya nawe ngo si mwene wacu ngo pu reka nkubwire imbabazi Imana iracyicaye ku mbabazi imuhe yazo nawe Kristo aragukeneye mu bantu be ndagira ngo mbwire aba bantu rero bagarukira Imana aba bantu bigaragara ko bashobora kuba nabyita ko bacumuje abakozi b'Imana subwo navuga ko bagushije abakozi b'Imana se umuntu uhagaze hari umuntu wamugusha we nta abo bantu ari abakozi b'Imana ahubwo namwe nimureka ahubwo tubwirize aba bantu nimureka tubwirize aba bantu bagushijwe n'aba bantu nabo ntibari bahagaze aba bantu nibahaguruke kandi noneho bakomere ntiwongere kujegajega ntiwongere kuvangavanga ibintu ijambo ry'Imana riravuga ngo nturakaze uyaze ntukonje ntunashushye noneho rero niba urakaze uyaze ngiye kukuruka aba bantu Imana izabaruka kandi cyakorewe mu rwihisho Imana iracizana ku mugaragaro ngo ihari igihe kimwe ngo nzabishyira imbere yawe byose uko bikurikirana ejo bundi uzisangamo bya hepatite ejo bundi wisangemo bya kanseri ejo bundi wisangemo bya diabete ejo bundi wisangemo bya paralize ejo bundi wisangemo abana bawe burya ngo iyo ugenda narasune busuneba nkawe ejo bundi abakobwa bawe nabo batangira bahure n'abagabo bafite ibitekerezo nk'ibyawe uko wasenyagiza abandi wica abana b'abandi nabo batangira abahungu bawe bajya mu biyobyabwenge ibyo nibyo bihamye asanga isi ntabwo uzayigiriramo umunezero ahubwo impamvu Imana ivuga ngo nzabishyira imbere yawe byose ushyira imbere yawe uko bikurikiranye aha reka ngarukira ahangaha iyi ni inkoni y'Imana indiho abantu bafite inkoni y'Imana mugarukira Imana nkeneye kubona abantu bari kwatura bavuga ngo Imana imbabarire nakoze ibi byaha nkeneye kubona abantu bari kwatura bavuga ngo ibi bintu ntago tuzabisubiramo abantu bagiye bakora ubwo buraya bwa life online nibahamagare umukozi w'Imana abasengera ijambo ry'Imana ravuga ngo mwaturira n'ibyaha byanyu kugira ngo mubashe kuba barirwa ndike ijambo ry'Imana rivuga rikongera rikavuga ngo iki rikongera rikavuga ngo umutambyi aberaho kwitambira ibyaha bye no gutambira abandi ibyaha byabo ni ukuvuga ngo njyewe mfite gukora icyaha nkagenda nkitambira ibyaha hari amavuta Imana yanshizeho ariko noneho iyo mvuye kwitambira ndaza nkatambira n'abandi ibyaha byabo icyo wakoze icyo ari cyo cyose buriya reka nkubwire Baraka hari icyaha umuntu akora
niyo wakwica rugapfuka imbere y'igitanda cyako avuga ngo mana mbabari ukumva ntuba abagore ku bagore bari gukora imibonano mpuzabitsina abagabo ku bagabo bari gusambana yebaba wengo nabatinganye ibyago bigwiriye isi kandi mwibuke Sodoma ni Gomora uko byagenze uburyo ngo abamarayika bahageze nabo bashaka kubasambanya kandi ngo ari abagabo Imana bituma ibasukaho umuriro wayo n'umujinya wayo Imana nizika gusukaho umujinya wayo wa mugabo ahuri niba uri muri Amerika niba uri muri Canada niba uri muri Sweden niba uri muri amafaranga yawe ntabwo ari ayo kubakiramo za maraya amafaranga yawe ntabwo ari ayo guhonga abagore ngo basambanye amafaranga yawe nayo gukora umurimo w'Imana ndibuka uri amudamu Doroka ngo yarapfuye ariko amaze gupfa ngo yari yaradodeye impfubyi nyinshi ngo yarafashije abapfakazi benshi ngo ariko ngo kubera ku gihe cyo kuzuka ngo aba yari yarakoreye bari kunihira Imana ngo Imana yibuka imirimo yiwe ngo yongera kumubagarurira none wa Imana waho nuhura we nakaga Imana izakugarurira ko yibutse ko wasambanyaga abantu video call ko yibutse ko wajyaga online ngo ugakora ubu video bw'ubusambanyi Imana izakwibukira ko wirirwa uhehetana n'abagore babakozi b'Imana aba bagore namwe reka mbagaruke mufitishano ibyo biryo mugaburira abana banyu byo mu maguru yanyu ntibazagira ubwenge ubwo natangiye guhanura ntibazagira ubwenge ntibazakomera muri iki gihugu ntabwo bazatera imbere ibiryo biva mu maguru se none si ibyo biryo biba bivuye he none ibyo biryo biba bivuye ibyo biryo biba bivuye he waya ufotoye ubusa bwawe ubwohereje umuntu umuntu afashe amadolari igihumbi arayakohereje umuntu afashe ibihumbi by'idolari abikohereje umuntu afashe 500 arayakohereje ayo mafaranga niba ugiye kuyishyuriramo abana avuye imbere y'Imana cyangwa avuye kwa Satani zikuvuze ngo ibiryo biva mu maguru nkareba ngira ngo nanye ndeko mfite ibiryo yabandi manda bibwira abo bahise babyumva abo bahise babyumva eh bo bahise babyumva niba umwana wawe ugiye ukamwishyurira ishuri kwa directeur akakira amafaranga akaguha rese kubera ko ngo wifotoye reka nkubwire nuvuga Imana yanjye ukayivuga neza witeka uri mwijuru wicaye ku ntebe y'imbonye imbabazi witeka uriho ukora akakwicishiriza abana inzara ndarahiriye iyi bibiliya tuzavuga yuko ibeshya ijambo ry'Imana yivugiye ubwayo ryaturutse mu kanwa kayo riravuga ngo umuntu nankorera data azamuha icyubahiro kandi yukoreye Imana neza icyubahiro iguhereza ibyo byose birimo ubukire n'ubugingo uzagenda mu modoka nziza uzaba mu nzu nziza uzatura neza uzagenda neza nta wundi wateganyirijwe iyo migisha naho rero abana badamu aba bagabo ugasanga uti nago mfite ubushobozi bwo kugurira umugore igitenge iki tumaze iminsi tubyumverega maze nese tubyumva ngo kubakozi b'Imana ngo bamufatanye ngo ibiki ngo umukozi w'Imana ngo yamubwiye ibiki umva reka nkubwire hari abagore babitse ibitsina by'abagabo bitandukanye hari abagore babitse ibitsina by'abagabo bitandukanye bahano kuri social media birumvikana kubwo hari n'abagabo babitse ibitsina by'abagore ko hano kuri social media batandukanye babibitse he muri bage babikanye ngo ni mu matelefone yabo cyangwa he numvise ngo baba babibitse kuko yari n'umudamu kera wigeze kubitubwira tubwira uti nk'ubu ngubu nza abakozi b'Imana bageze kuri batanu ibitsina byabo ndabifite ndavuga ni mu izina rya Yesu ariko reka mbabwire muzabona ishano namwe mwabantu umwe b'Imana umuntu uzi ko ari mu mwuka w'Imana ni ukuri pe
nuba numukozi w'Imana ukabona umukundi ijambo ry'Imana ari murimo kandi ukabona afite ukuri ku ijambo ry'Imana ukabona umutima wawe urahamanya nawe yaba ari uwo mu majyaruguru yaba ari uwo mu majyepfo yaba ari uwo i Kigali yaba ari uwo i Burundi yaba ari uwo muri Kenya yaba ari uwo ngaho i Burayi wanyu n'ukuri mu supporting kuko Satani ari gukoresha nuza strategy afite amayeri menshi arimo arakoresha ku bantu b'Imana kugira ngo agende abagamburuza mu gihe cy'amakuba n'ibyago ijambo ryanjye rero ryari iryo urakoze cyane reka dusoze ikiganiro hanga reka tugicumbika tuzakomeza n'ikindi ariko dusoza duhe numero yawe ndetse tugera ku musozo mane gwo mugisha hari ijambo rero ariko naryo iryo sindi burivugeho riri muri Zaburi igice cya mbere ndavuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanye ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira ku makwenda n'injoro uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi haleluya ngo cyere imbuto zacyo igihe cyacyo ibibabi byacyo ntibyuma ndi icyo azakora cyose kizamubera cyiza tanga kontakte yawe byose biri muri iri jambo ibyo navuze icyo azakora cyose kizamubera cyiza uzaba atari muri izo nzira Imana ibaho umugisha rero nimero zanjye nziguhaye kugira ngo dusengane nziguhaye kugira ngo ngishe inama nziguhaye kugira ngo ukizwe nziguhaye kugira ngo wature ntabwo ari izo nguhaye kugira ngo uze kumbwira ngo warebaga neza none ngo ndi gushaka ko ngo nguma video ngo warebaga neza iminwa yawe nayisoma ngiminwa yawe ngo ko nzaza ngo muri Afrika ngo tuzahu uzaze ngo muri hotel ngo nzankuzane gift mfite ze umugabo wanje nizo nyinshi ubwabyo gusa kuba yaramaye gusa urukundo akama abana gift ziramagije ibyanyu by'ama gift pu mu izina rya Yesu mana yamuje imana yamuje n'umuntu akangurira imodoka imana yamuje n'umugande kazakanyubakira inzu imana yamuje nkagenda mbona imana arayivu wowe ushaka weho niki wowe ufite wandushiwe wa mutinde wo kubabarirwa kuko nawe ubwa uri umukene ukennye imana ugomba kuyimenya ugomba kuyikunda ugomba kuyikorera mu izina rya Yesu yes de contact zawe nimero zanjye ni Prisi 250 ku bantu bari kure n'abari hano nabo ndazimbabwira Prisi 250 788 46 17 67 izindi rero z'abari hano ntago bashyira ku iyo code ahubwo babanza 0788 46 67 keretse abari kure nibo bashyiraho iyo code Prisi 250 78 46 67 yes murakoze reka nshimira abadukurikiye imana ibahe umugisha cyane